Sibyo? Uyu ni umugabo Cyangwa ni umugore? Cyangwa ni umugore? Njye mbibonye. Nanjye nibyo mbaza: umugabo ninde, umugore ninde? Oya, mbona yige, mbona ko ari wa mugore washaje w'umukecuru ufite imyaka 80 wakobanye. Ahubwo njye ndi kureba nkabona yiga ari we mugabo. Uyu ni umugore, madamu. None ubwanwa bufite nde? Nimuturebere abantu badukurikiye, ubwanwa bufite nde? None se Ibi umugabo ni icyo agira ushyizeho, ibi ni ibiki? madamu. Iyi ni imisatsi man, ni fraîcheur, izi ni fraîcheur. Ariko rero Ntimundenganye. Harya yige. Fraîcheur. Yige. Agomba kwishyiraho Reka fraîcheur nkwereke. zose ashaka. Yige. N'umugabo atereka imisatsi ye, akisiga Muceceka, muceceka. n'utuntu Yige. hose. Harya None se inda ishaje icuza iki? Nicuza agataro. Agataro n'ubugoro. Ushaka kuntwarira umugabo, yige? Ni umutinganyi, ni umutinganyi. Ushaka kuntwarira umugabo? Reka ariko Urwanga ngo yigorata ngo kora Dutuza. ngo kuri nzovu. Nayambika nzu. Uriya musatsi ni Umve shu, reka nkubwire ata noneho wongera umwite umugore wawe ndebe. Ngaho uzajya urongorana mukabona n'uyu na Sheri, Ige. Birangiye se wimutse Abaye nawe umutinganyi. wari umutu- Oya, si yavuze ngo mukanya, oya, abadukurikiye. Ego. Kugira ngo kuba None nawe birangiye Ugiye he wowe? bamucukuye mu kabuno. Ugiye he? Ahubwo nzovu ndabona birangiye abaye umutinganyi. Njye nemere uyu Hatu mugumana mukubaza. Hari ibyo arafashe, igira hano hino tubibone. Ego rata. Rekana nabo. Uragashira. Sawa, okay, nzovu yaturwanije. Waturwanyaga. Nta nubwo twakundanaga, yari inshuti yanjye, sibyo? Agiye kwimwambika. Aha ubwo ni ukugira ngo ababeshe, ubwo ni ukugira ngaho kuramo, okay. Umugabo wanjye siramukurekera do, niyo wangica aho. Kandi nawe rero urajabirira ubwo se. Umugabo wanjye aramurekera yike. Biriya bya nzovu byo kuza abesha abagore, abesikoroka uyu mwana, ndagira ngo ngiye mutuze ku nyanja aho abanzi batagera. Ndagira ngo ngiye mugeze mu magorofa, sibyo? Mukure mu bukode, ukumva? Apana ibintu byo guhora afubwa na nzovu. Use nzovu urabona yashobora n'umukobwa? Ese ujya mu bagore ukajya no mu bagabo wowe? Abagabo se? Erega ntabwo bivuze ngo kuba umutinganyi Ahubwo reka ngushyireho fraîcheur neza rwose, uba usa neza. Ntabwo bivuze ngo kuba umutinganyi ni ukwanga abagore, sibyo? Oya, icya mbere cyo kuba umwana nk'uyu tuba duhuza, ngira ngo barabibonye ko yanampobereye, sibyo? Kandi n'ubu ngubu ndabizi ko n'ubundi yampobera rwose. Kandi nta mutima mubi kuba yarankunze ndi umutinganyi, ibyo arabizi ko yankunze ndi umutinganyi. Ariko burya hari igihe gishobora kugera nkahindura. Abatinganyi bo ntabwo bakora akazi. Kuba yigora. Na nzovu ze. Nzovu, oya, ntabwo nzovu twatandukanye. Mbese uyu mugabo ni ikinyababiri? Uyu mugabo nawe ni inshuti yanjye. Ngo duheruka akundana ngo Na Ige se? Erega Ige kuba na n'ubu turabana, ariko burya biryoha bisangiye. Kandi kuba naba ndi ikirumira habiri, mwebwe ntabwo bibareba, sibyo? Nta n'ikintu na kimwe mugomba guhindura Twe kuri nitwe ibyo. bireba. Nitwe bireba. Ubwo rero Sibyo? mujye mutubabarira. Kandi igihe nababwiye ko ntera nkanaterwa iyo bibaye ngombwa, n'umugore ndamucabiranye, sibyo? Neza. Nababwiye ko Urabona ngenda. Ibibacabiranya ntabyo ufite. Ibibacabiranya, icya mbere cyo Byose urabyemereje. Bajya bansebya ngo mfite akanyabagabo gatonya, kandi mu by'ukuri nibwo mfite akanyabagabo Uwo muntu gatonya. ubivuga ninde? Gakora akazi, ni banzovu bigwa bansebya. Ntabwo N'abayakamwana n'abadora imbogo, sibyo? Bariya Dore bose ko bigwa bansebya. nigenze kabisa. None se Ariko shitani kanyuko. ko wagira Reka nkubwire, ibitsina bibiri, we usigaye utingana n'umugore wanjye. Ntabwo ningana n'umugore we, ariko ntabwo kuba umutinganyi ari icyaha. Kandi ikindi Ariko nubwo hari abo ningana nubwo ari nabo. umutinganyi se? Oya, karibu, icara. Karibu y'ikise ndekera agashakoshi k'umugore. Kuri Mama kwi, nawe ndakwiyamye. Oya rwose. Kandi Reka, ni abasundura. none se abantu b'abatinganyi bivuze yuko Abatinganyi Ugomba bose. kuba inshuti Kandi yabo. mama kwi, Oya, icara. Waza- Ubundi umva. tuvugane Ariko wa neza. mugabo we Wamburanye wabyutse iki? ukabanza ukumva Niba ikibazo usigaye aho kiri. utinganye n'umugore mugenzi Icara wawe. kwanza tubanze tuvugane. None se Mvugana nawe ushaka iki se? kuvuga yuko Ishakoshi. ushaka kuvuga yuko Si y'umugore wanjye, mama kwi. Oya, iyi ngiyi ni uko Umugore bisa si wahe? ntabwo ari iy'umugore Mama wawe. Queen, ko wamupfubije? Tuza. Ko wagiye umutuka Ntugatware isakoshi ko wagiye yawe, umutuka uzashaka amasakoshi yose. ukamuhereza abandi bagabo, ko wamuteye inda ibinyendaro birindwi, ubu se uraza uvuga Halo gute? shitani kanyoko. Ubu se uyu nguyu wabona wamikoze? Uri umugore. Ariko iyo ndirimbo n'umugore. sinumvise Umva, yaranasohokera. Musigaye mutingana. None se uri kuvuga ngo Nimba shitani ntabwo kandi ngenda isatani Usigaye utingana na mugenzi wawe w'umugore. Kano gasenze. Ese ndi umugabo. Kano karasaze. Njye ndi umugabo. Kano karasaze. Ese, shita, Kano karasaze. Umbabarire. Ubu ni se shitani? Icya mbere. Byose ntabwo ibyangombwa Ntunerere umugore inda. Nimba ujya mu mihango. Ahubwo mva imbere, umva imbere, genda. Ave na Apana ibintu byo kuza uriya mugabo hoya mureke. Wowe uraza, wowe uraza Umugore wanjye. Chérie, mbabarira, icara ahangaha tuza ujye wumva ibyo usanga. Abura wakuza asuhuza anaganira, sibyo? None se niba ari umushyitsi wasuye? Nese we Nkwereke. None se we Iyi mbobo y'umugore, iyi mbobo icazwa ahangaha. Ayicara yese. Gabanya uburaya bwawe. Yicara yese. Nta kibazo. Ndemera nkore ikiganiro mbahagaze hagati. Ubundi umeze nk'uwicaye. Nta kibazo. None se ubwo ko nzi ko wowe nta gahunda ufite yo kumurongora ngo umunyure? None se ko nzi ko n'abagore barindwi bose. Mama Kwi. Ese ko ubundi kuki ugira ingeso yo Ceceka wa kucecera? mutinganyi we. Niba ndi umutinganyi, Abagore babiri. Kuki umugore we yankunze kandi ndi Ariko umutinganyi? se uri kumushaka iki koko? Mbega umugabo, mbega umugabo. Susuka gukundana Uyu mugabo rero. n'abagore. Oya, shitani ni inshuti yanjye. Yego rata. Aba yasuye. Sitani gute? Sitani None gute? se we ntabwo umuzi? None se rakubira ikinya tanze si inshuti Nawe yanjye uzi. ubundi. Ubwo nimba uyu munsi wagiye kwa shitani, ejo bundi uzaba uri kwa yige. Kandi wa mugore we. Oya. Ese ugiye Reka urukundo. Makwi ni ivangura rwose. Oya. Ngo abatinganyi. Ugeze aho uri kumwe n'abatinganyi. Oya, nta kibazo kirimo. Icya mbere cyo nuko wenda umugore, reka nguharire umugore wawe, wenda kubera ko mubana, ariko ubu dusanganye twatembereye, twasohotse, ntabwo ari icyaha. Turi kuganira, Kandi iki ntabwo bivuze ko dukoze ibintu, usanga turi kubikora. Ntabwo dufashe turi gukora ubutinganyi. Ariko mbafasha arimo kugusoma agusiga n'amaruje. Oya, ni uko yari asabye agaserivisi nkamukorera. Nuko nawe Kandi mfasha nk'umuntu kumera mugenzi neza. wawe akamusabye. Yewe. Ariko mama Kwi. Oya, mama mva Kwi. nkubwire. Niwarya imbwa yarya inzungu. Ibaze uyu mugore usa gutya. Ibi ngibi ntibyagukangishije. Nese ubu Nzovu ushoboye n'umugore ubu uramutera neza ukamunyura. Reka nkubwire, none se niwe ugiye kumutera? Ejo bundi wanyibwiriye yuko Nzovu nubwo muhura shitani kanyoko ntago kunogereza. Icya mbere cyo ajya mu bagore benshi, ahora atera inda b'inyendaro, afite abana benshi mu gasozi hirya no hino, ukumva ngo Nzovu ngo bamufatiye mu cyumba ngo ari ejo we ntago nagusanze uri guserera none winjiye urugo rw'umuntu. Ariko ibaze uyu nguyu namusanze Sodoma ateze nuko ngo nakugeze baba ngo Nzovu ngo ituru ngo ni 3000 ngo ariko ngo 1000 nakugabanyiriza, ariko mbwira none washaka. None se ufite ikihe kibazo? Ubundi se wafite ikihe kibazo kuba turi kumwe? Ko numva wagize ikibazo watuje ukarya ibyo ugabuye, wajya urya ibigabuwe. Yigora. Asundi ko bijya bisangiwe. Ndi umugabo wamburanye iki kugera ubwo ugeze mu batinganyi b'abagore. Oya, kuba usanze ndimo mushyiraho fresheri ambwira ngo mukorere akantu aka make up nijoro wakoze. Mugabo we nkora iki? Ubu nyine baguteye. Nyine barantera. Nese niwe batera. Ubu se we sinagutera. Ituza ushyira umutima hamwe none se uzasangana n'abantu. Nimba kuryarya ihangane. Kandi nawe ndabizi kuryarya. Kugira. Arakuryarya nawe uramuryarya, sibyo? Kandi turumvikana ko reka nkubwire shitani kanyoko nkwiyamye kuri mama Queen. Nitwa Sitani, nitwa Kayusi. Kayusi ndakwiyamye rero. Kayusi ndakwiyamye. Ku biryo byanjye Kayusi, Kayusi. Si umugabo ntabwo yasinze mwa? Ntabwo nasinze, wigeze umpa inzoga. Ko Nzovu ubundi ubanyoye itabi, ubanyoye urumogi. Oya nta rumogi, oya ntarwo nywa. Ubanyoye mugo, ubanyoye iki? Nta kintu nywa. Ubu nabona ngo wamushobora, urabona wamurongora ukamushobora wewe? Neza kumushobora, ndaba ngiye kumuheka mu mugongo. Akora agaturo kamwe iminota 2 ngo ararangize. Iminota 2. Oya none mu gihe oya nta kintu ashoboye ndabizi. Nese none se kuki ntacyo nshoboye gute? Ntabyo ashoboye, urabimubwiye. Urakira imyenda. Twebwe imyenda. Reka turebe da. Oya toza. Umva. Yewe chérie wanjye. Chérie reba kenda kera. Chérie nde? Mubwe. Oya reba. Oya nta mugore neke. Ndashaka wewe ntabwo kagurirwa ishyiga. Kagurirwa ishyiga rishyushye. Data icyo turimo gupfa. Uyu ni umugore ni umutinganyi arashaka kumfatira umugore wanjye. Abantu babaga mupfa ikibuno. Abantu babaga murapfa abantu murapfa ikibuno. N'umuntu wiki. Oya bundi murapfa ikibuno. Turumbutse he? Narimo ncuruza ariko ndarebye mbona nta bantu babaga bagupfa umwuga. Yize wicaye hano. Nawe uri urajyayo Kayusi Kayusi gute gute twapfuye iki? Natangiye kare ndeba uyu mugore twasohokanye udenga umugabo yarankunze naberekaga ariko ntabwo mugenda ndabumva hari mwenda musedere amakosa afite debere imyenda kutaga ariko uzanga murapfa umuntu w'umugore nyine uyu mugabo imyenda amupfubye ndamupfubye uyu muzungu uzasebwirwa ni oya nabumva ahubwo wowe kuki oya oya muceceke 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 kuki wewe wa mugore we Wewe wa mugore umena amabanga y'urugo ngenda gupfubya. Kayuyu so mubwiye ngo iki? None se uyobeye abagabo bawe bashaka gutereta? None se namusomye utareba. Abagabo bashaka gutereta. Uyu ntabwo ari umugabo, ni igipfakazi, iki ni igipfakazi cy'ikigore. Mbona aba yambaye ipantaro ari umugabo. Oya, yambana ko tagisi yari mu mihango. Ubuse mbikwereke neza do. Yambara ko tagisi. Ntazirimo pe, imubeshyera wenda buriya, ahubwo abumva kuri ari byo bimubereye neza. Bimubereye gute? Asa nawe wa mucuruzi w'imyenda, aho kugira ngo uzo utwunga ngo umenye. Tubeshyabeshya tweretse imyenda. Namwumvirije kare kare kose, nahoza mbumviriza. Twumviriza. Ratuvuze ukuri. Kano kare ka sheri. Ako ndabona ari na myinyi. Wewe se niwe bahaye umwenda. Rata niwe wahereye kare utwumva. Nahoze mbumva kare kose mupfa ubusa. Ngo uyu mugabo afite ingeso gupfubya uno mugore. Yateye ibinyendaro birindwi, afite abagore barindwi. Turumvikana. None se wa mukecuru, uyu ni umugore w'umukecuru. Barabana, sibyo? Ngarabase uvugishije ukuri. Uyu mugabo ni mugabo bwoko ki? Niba nge ndi umutinganyi, urumva? Nkama ndyamana n'abagabo bagenzi banjye. Uyu nguyu urumva akaba ari umugore we kandi akaba yaranyikundiye. Bivuze yuko ntari ikirumira habira ntatera habiri. Nibyo wa mugabo byo kuvuga ni ukuri. Byibiki? Cyo ngo umupfu wamupfubye arabizi. Ndamupfubye se ni bya bitoki bapfubye biba byahe bigapfubu, nimba mupfubya nzamupfubura. Vuga ngo ntadusanga ese ndabasanganya aribyo mwari murimo. Ariko iyo myenda ni uyiguhaye kuba ngo ayishura ngahe? Umugabo wanjye yaje gute se? Wamutinganya wandi hano ariko kano gakore nako ndabona karasaziye. Ubwo se urabona wowe uzabishobora? Utangiye ubu wansomye ikintu kikwereka ko urugore, ikintu kikwereka ko abagore ari abagome. Abagore se wari utagiye. Reba byatangiye ari kunsoma, ari kunsiga utu make up, urumva ari kumpobera turi kuyambirana. Buriya kugira ngo tuze hano nubwo abanyamakuru badutunga bakatugwaho kugira ngo babone inkuru bari buhereze Nzovu n'abantu bose badukurikiye, kwari kugira ngo babashe kutisha agaciro urukundo n'umukobwa. Nagira ngo bakize abanyamakuru batahageze. Urukundo si rero kuba bahageze nta kundi, ariko ndakubwiza ukuri uyu twaje aha ngaha ariko tuvuye ahandi. Ntabwo yanasuku. Nase Nzovu ibyo bavuga nibyo koko. None se si byo nyene mumbariza ikibazo ahubwo wewe uyu mugore kugira ngo ahure n'umugabo we wari uri hehe? Ariko reka ngwire twahuriye mu nzira. Reka mbikubwire. Aha se ni mu rugo. Abagore ni benshi. Wagiye kwa Yige umugore wanjye ukamubwira. Yige turabana ariko nawe ibyo habisangiwe nawe yagiye kunca inyuma. Erega ubu ikintu kigezweho no gucana inyuma. Kandi wa byarasojwe byarangiye nagucabiranije ubu nagusoje rwose. Ubu no mu nzozi ndagutera pe. Uwo mupira uraduhenze nubwo nawe pimye. Ubu ntacyo mwongera gupfa. Ubu ngubu wenda ntacyo twongera gupfa ahubwo ni ukomereze genda nawe ntuzane ibintu. Hashi. Mwepfo bose genda. Genda. Oya, uretse. Buretse bugiye we ibyo gucuruza imyenda icara hano ubu ndeka muharire umugore we, reka muharire umugore we bisanzwe sibyo, reka muharire umugore we sibyo. Uriya muzunguzayi abaje kugira gute? Nawe abaje kuvumba agafoto nese ubwo urabona tutari ibyamamare. Uriya muzunguzayi ubundi asabwa iki? Uriya myenda yari mibi aje ahunze inkera gutabara zimumereye nabi ahita azana. Ubwo nyene kwari kugira ngo atuvumbe sibyo, ariko ndakubwiza ukuri rero giye nkugira inama Nzovu, reka guhora utera inda z'iminyendaro, ushaka umugore wa nyawe mubane akaramata mukora sibyo. Jewe niba shitani kanyi nazabirera gute se ntabwo ubuse mwana wawe yasanga mu rugo simuha amazi yo kunywa. Ubwo se iri joro wakoreye angahe? Njyewe se ikofi mfite uzi ko ingana, ubu si umugore wawe twahuye uzi uko namwakiriye. Uyu munsi se hari abagabo wabonye? Nyene uzi uko namwakiriye? Hari abagabo wabonye iri joro? Akana kuzuye amafaranga nubwo ubesha, nubwo ujya ubesha ngo wowe urakurakuza, we ntabwo uzi gukurakuza Nzovu wapi. Ukurakuza hehese? Byahese urabona ubu ngubu agufite. Ujya ukurakuza hehe? Arajya aragusomye, ananjye aransomye. Reba mbega umukoboyi. Reba indangamirwa. Warakobanye mu maso ukajisho ugashyiraho ibi bya perike. Ujya b'inkumi. Mbi se ubu se amabere mbonana yigora ahubwo uyu nguyu afite ishari ry'uko wamaye akanya. Uyu nguyu yagize ishari yapfushe. Ihangane ihangane nubwo atayishokoje neza ariko ngende ndakeye byatari Nzovu ngina kugira inama yo kuzajya kwita ku rugo rwawe sibyo. Ariko shita uheruka mu mihango gihe ki? Imihango ngewe nyihoramwo, urabona yuko n'ubu ngubu imihango ngewe nyihoramo. Ubundi si gifite ikibazo, sibyo? Gusa Umukobwa nahora Jyewe gahunda nari mfite, urukumva, yari iyo kugupfubura uriyo mugore wawe nkamupfubura, ndetse urukumva, umugore nimumupfubya ubusa ese uyu nguyu yaragupfu Mama warawineranye ku mugabo wanjye, njye sinapfubye. Napfubye. Arapfuba se ni Ubu se wambwiye ngo iki? Uratangiye kubyakana. Wineranye Ni ku mugabo wanjye, ndakwiyamye. Ubu se tuvuye ahantu tuvura hazi. Ahari se umugabo wanjye. Uzamupfubura we. Ku buryo ubimubwira. Mwa banyamakuru mwe, mumfashe ntimuzashyire ino nkuru ku mugaragaro, muzatubabarire kuko uyu mugore namusoje. Tuje ahangaha tuvuye muri lodge, turumvikana, ndanababwiza n'ukuri. Kayoko, reka Kandi noneho Nzovu, Lodge siri he? urumva, Lodge ireze. Nzovu ni wa wundi uhora uhinga basarura. Jyewe kuba ndi umutinganyi kandi nkaba ndi ikirumira habiri, Nawe nkaba urashaka nanatera umutinganyi nkanaterwa. noneho. Ehe. Jyewe nshobora no kumugira umulesbienne akazajya asambana n'abakobwa bagenzi be. Ego. Mu izina Kazi rya nkamushyira mu Yesu. gaciro. Mu izina rya Yesu. Toka Satani. Toka Satani. Uyu ni umugore Ariko wanjye. urukundo ruba Ndi umugabo, tuzabyara mukazajya abana. rwose murigatana mu kanwa, sibyo? Murigatana no mu bitsina, nta kibazo kirimo, erega ni ibintu bisanzwe. Kugenda no bwahishura. Genda nakubwiza n'ukuri. Ibaze shitani murigase mu gitsina cyiwe ari mu mihango. Nuko Aho njye njya numva mwibaraguzwa ngo nsigaye ngo nambara pampa. Njye se ndi umwana w'uruhinja wambara pampa? Agurana yambaye. Shaka, abantu barasaze. Yambaye pampa. Ntayo nambaye. Hari wabonye se? Ese tumenye ko umwana ari wambara pampa. Ibaze. Ubwo se pampa ziranuka cyangwa ipampa ziba zifite Abangaba isuku? babakwita papa. Bana njye ngiyemo ndi umugore, Kubera ko byabyumvikana. umva mama Nasi umugabo ujya mu kwe babatera gutya mu kibuno. Reka nkubwire. No intuza yabo iba yararangaye kujya kunyara. Njyewe kujyanamo si byazavamo. basigize banyambuye, reka mbihorere. Hafi hafi. Utica umuntu bakamujyana muri ribu nkahita nkubura. Umugabo wanjye uramutse umukubise cyane yewe yasize bya mbabara ubwira asize bya birungo biri hariya. Biriya bintu natajya nisiga ngiye mu buzima bwanjye. Shitani arabishize we. Shitani kanyoko wiyamiye ku mugore wanjye. Shitani kanyoko uzakuvuna ku mugore wanjye. Shitani we, mama kwini nguyu. Ariko ibyo birimbo tukaza buri iyo ndirimbo ya shitani. Do. Shitani ngo gake. Ndakuvumye. Ujye usanga abakecuru bagenzi bawe nambe nayige yige urabona Aya n'akana mafaranga gatatu imyaka turayatwaye, 18 yige. Umva, wowe uri umukecuru w'imyaka 80 wakobanye mu maso. Nambe nayiga acyari umwana mutoya, yige yabona isoko. Umwana muto wese heye. Yige yabona Hey. isoko, yige buriya ndamu Agirimo amafaranga nayitwaye urebe umuha iki. Okay, njyewe icyambere cyo Oya, icyambere reka cyo nkwereke, icara no ku ruhande, ariko oya sinegera Uragera se Oya. umugore w'abandi. Sinegera bino bitsina bibiri. Njyewe kampe n'umuri nakanjye. Eh? Ndagusubiza niba ushaka kukariraho ifoto ndakaguha. Nakawe. Nzanye couple yanjye nanjye. Bakita ngo cyako gakapu mbese bakita sire queen. Kano bakita slay queen. Ahubwo njyewe nagahayige yuga yiga ariko. Ndakamuha. Ahubwo yige, karibu urata shiriki wanjye. Karibu kabisa. Kugira ngo nabone ko bano banesheje umutwe ngo Ariko yige uzi gukunda abakobwa b'abakecuru. Waza yicara. Yicara ahangaha. Wagiye arajya kwicaramo hano sinitondesha. Nyine yambere nese aricyo gitwaye gusuhuza hari cya kintu toza utazankuramo Sha. bayinyanditse se. Ariko reka mbabwire. Uzi ko iyi Izi ndangamirwa ebyiri Ikintu wambaye ni iki? Ariko kuki mwa mushaka Ni umukecuru yige, wowe ni umukecuru. Icara ariko ubundi uve hejuru ugende umugabo. Uri umugabo. Usiga imbwa. Icara ahangaha urazusuzugura jewe barabizi. Umugabo uzagukeneye aba asa nabi. Aha asa nabi byahe. Ubundi se njye kanjye mbibaritse, sibyo mwe abanyamakuru mwe n'abantu bari kutureba neza, bari kudukurikira, sibyo? Uyu ni umugabo Cyangwa ni umugore? cyangwa ni umugore? Njye mbibonye. Nanjye nibyo mbaza, umugabo ninde, umugore ninde? Oya, mbona yige, mbona ko ari wa mugore washaje w'umukecuru ufite imyaka 80 wakobanye. Ahubwo njye ndi kureba nkabona yiga ari we mugabo. Uyu ni umugore madamu. None ubwanwa bufite nde? Nimuturebere abantu badukurikiye ubwanwa bufite. None se Ibi umugabo ni agira icyushyu mada. Iyi ni imisatsi mani, ni fresheri, izi ni fresheri. Ariko rero Nimundenganye. Harya yige. Fresheri. Yige. ntabwo bakwishyiraho Reka fresheri nkwereke. zose ashaka. Yige. N'umugabo atereka imisatsi ye akisiga n'utuntu Muceceka, muceceka, n'aho yige. hose. Harya None se inda ishaje icuza iki? Nicuza agataro. Agataro n'ubugoro. Reka mbwira shitani kanyuko jya gucuza. None se Oya, akazi ko Oya. ko kabyara gutera mwe. kunaniye. Sibyo. Hari ubugoro mwambonanye? Hari ubugoro wambonanye wewe? Yegora. Wewe ufite couple yawe, Nakugira unywa ishyari, inshuti yanjye fresheri. bisanzwe. Dore umugore wanjye ngo Nyene ni inshuti yanjye, ntabwo Urabona njyewe ko uyu nguyu. aragaragaza ko ari umugabo. Hama wowe ukavuga ngo uri umugabo wowe. Wewe icyambere cyo turagahuza, uri sheri wanjye, kandi ikindi ndagira ngo nkwereke ko Ko nisize lift. Ni ngombwa se ngeze Oya, hari igihe fresheri? waba utabikunda, Njye ntabwo ibyo byanyu. Ariko yige Ntimukazanye. umwana ukiri mutoya. Nyamuneka murebe. Wabaye ko ibyangombwa byose Murebe do. abyujuje. None se njyewe Murebe inzara zanjye, murebe ni. nimba utashoboye kwiyitaho, njye niyitaho, uzajya umpa amahoro rero. Umugabo wawe mureke. Njye ndi umugabo. Akagaburwa ibisiga. Muha Sibyo. amahoro niba yishyiraho Nta- Kuba nera nkanaterwa nta kosa ririmo. Uyu mugabo ntiyagutera rubaga impande. Oya. Ubaga impande se ahubwo. Oyo yigiye mu mundekere, uburyo aba nkaresa, agira agaragariza urukundo rwa nyarwa nkorakora, ni ibintu biba byagaragariye muri rubanda. Nese Njye, urumva ko reka nkubwire, sibyo. Yabuzwa n'iki se kandi tunabana, uzanabitinya ahubwo. Ine mbana nande. Turabana, urabizi ko ubushize banadusuye turi ahantu muri jaride twicaye njye nawe, bazanye n'umupasiteri ngo kudusenyera ngo dukire tubone amafaranga. Ntabwo wabihakana rero, ndanakubwiza n'ukuri. Ariko siko burya wanabunyoye. Noneho kujya nabunyoye nyene. Yamaze kuba. Ubu se wanyakana ukajya kwa buhura nabo bagupfubya, ige ujye tuza. Ninjye muntu igora. Mwana ari kukwiyenura. Ari kubera ko Umva, uyu munsi ubu washize umaze reka nkubaze. Wa mugabo ushaje. Ntuwongere nazaza. Yige yigeze kuba gihe ki? Ige Hari nimba umunsi wigeze mfuba se ubundi? Nimba utangiye Habaye ibitoki none se zo twahuye umbwira ngo iki? vuba. Ubushize wabwiye abanyamakuru gute? Si wabwiye abanyamakuru impeta nakwambitse yirebe? Do iyi mpeta ninde wayikwambitse? Iyi mpeta ni Oya. iyanjye. Oya, Saint Valentin ntabwo nateye ivi. Asa ubwo ninde wayamwambitse? Aya ngasi si wowe yanyambitse nambaye hano, reba Ariya se we. Niwe nakamwambitse nariye na hano ni nashyizemo mu kanwa, mu ku rurimi. Yarishyizeho umubaza. No ku rurimi nayo narahajombotse. Uhita umubaza aho yarishyize. Iyi mpeta Saint Valentin barabizi ko nateye ivi nkayimwambika, turumvikana, babimenye niba natabyumva. Yiga afite umugabo nkawe, yiga abageze kure. Ageze kure gute Ntabwo se? ngeze None se kure, urakoze cyane wakwinjira mu unkoze. rukundo? None se- Ukore mu ntoki. Mu maso yarahombanye, ni umusaza w'imyaka 80. Ndabibaza mfite umugabo nk'uyu nguyu. Ibyo rero ntabwo ari byo abantu. Dore uyu mugabo wawe, uyu mugabo wawe. Rebera kuri nzovu. Uyu mugabo wawe dore yarakomoroye. None- Reba. Ushaka kuntwarira umugabo yige. Ni umutinganyi. Ushaka kuntwarira umugabo. Reka ariko- Urwanga ngo yigorata ngo kora. Dutuza. Ngo kuri nzovu. Mu ndebere umuntu w'umugabo. Dore- Mbese ngo ni umugabo. Dore nzovu ikintu ashaka, urabona ko turi Ari gushaka kuntwarira umugabo. Oya, Wabyumvise. wabonye yuko yaduteranije turi kuturwanya. inshuti bisanzwe. None n'undi nawe azeyungamo. uzi ikintu tugiye kubakorera? Tugiye kubashingira azajya kurongora mu kabuno. Ninde se? Icara hano. Tubashyingiye. Guma hano. Oya, uri kujya ese? Oya, naze cyane. Nakuvumbuye, ibintu ushaka nabibonye. Ha, arashaka kunyambura bino bintu ngo biteshe agaciro kandi Imisatsi yawe nanjye ndagucungiye. Oya, tuza, nta muntu ujya unyambura imyenda njye nambaye. Kwambure. Sibiri ubu. Wabyumvise? Tugiye kubashingira, ntabwo byakunda. Ndayikuramo. Ntibyanakunda rero. Undi ahubwo wabyibagiwe. Amasabye y'isifi. Izi ni fresheri zanjye. Ndahora ari. Ubuse wewe Njyewe muriya mwankuramo ingofero nta kibazo, n'imisatsi yanjye nta kibazo. Nkahita nyambika kano kabiribiri kawe. Ingofero yambare. Yiga ingofero, yiga nayishyira mu mutwe. Oya, ntuyimuhe, yibike. Mbese ingofero yanjye. Icara hano. Oya, yatake ingofero yawe. Aki nayambika nzu. Uriya musatsi nturi. Umve shu, reka nkubwire atashu, mba nkubwire atashu, mfata iriya misatsi Zana yawe. iyo plate hano. Zana iyi, zana hano. Reka Ni iyanjye. ikibiti njyewe tuyitwike. Zana hano. Agira ngo twike. Wewe turagumana nyene, murajya isi. Yambaniye ashaka umugabo. Iyi ziri freshe. Ibidasangiye. Yari afite gahunda. Imbwa yarya inzungu, yarya inzungu. Atashu, hehe, sha noneho nzarebe. Okay, turahindura. Sibona wa mugabo yakwitaga ngo ni umugabo, ubu ni umuvumbuye. Sha ngiye kurya neza we, ngiye kurya neza we. Noneho wongera umwite umugore wawe ndebe. Ngaho uzajya urongorana mukabona n'uyu na Sheri, Ige. birangiye se wimutse Abaye nawe wari umutinganyi. umudu- Oya, siyavuze ngo mu kanya. Oya, abadukurikiye. Ehego. Kugira ngo kuba None nawe birangiye Ugiye he wowe? bamucukuye mu kabuno. Ugiye he? Ahubwo Nzovu ndabona birangiye abaye umutinganyi. Nemere uyu Hatu mugumane mukomeza. Sheri byarafashe. Sheri, gira hano hino tubibone. Ego rata. Rekana nabo. Sawa, okay. Nzovu yaturwanije. Waturwanyaga. Nta nubwo twakundanaga. Yari inshuti yanjye, sibyo? Agiye kwimwambika. Aha, ubwo ni ukugira ngo ababeshe. Ubwo ni ukugira ngaho kurama, okay. Umugabo wanjye njye siramukurekera do niyo wangica. Kandi nawe rero urajabirira. Ubwo se umugabo wanjye aramurekera yike. None se urabona atari abagabo bombi? Umugore yagure hariya. Bose n'abatinganyi. Kumurahari. Jewe bariya, oya, reka nkubwize nukuri, sibyo? Umva nkubwire, sibyo? Umva nkubwire. Umva nkubwire. Za esi ziri he? Ziri. Ahubwo mwebwe muragira ngo mudusebye. Reka umugabo wawe ajabirire, sibyo, ajajabe. Akujya umenya ko ndi rasta ngewe. Yego ni umurara. Reka ngende umusitari. Nakwambitse Jeannette, naguhaye isaha, naguhaye isaha, nguha udukomo, n'amaherena ku matwi nayo gushizeho. Kwikoringa ko Wabonye biriya byita ngo kiba mwambitse. Yaragumbiriye. Tuno tuntu ni utw'abantu bicuruza, kandi ngewe icyo mwangira ni utw'abantu bicuruza. Ntabwo njye ni Oya, uricuruza. Ibyo bintu si Oya, yajya gusebya ngo uri umutinganyi. Reka nkubaze wa mugabo we. Mumbariza ikibazo kimwe. Sheri umva. N'agataro urashaje. Ashaje. Si washingiye? Si wamwihenuyeho? Wanyihenuyeho. Yabaye umutinganyi. Ako shu reka nkubwize n'ukuri. Uyu nguyu ni Kamarine. Uri kumva? Nta kintu agira. Ya koko. Arimo amafaranga. Tuza. Ijyaho gute se? Ko nyimusigiye mu Kenya ngo ayifatire. Waruzi cyangwa igihe yamaze. Gabanya. Bano bantu nibasaze. Sinakubwiye sinakubwiye ko amafaranga agira ko ari mu uri seriye. Niyo mpamvu umuvuye agiye ku mugabo wanjye. Witwara umugabo w'abandi, witwara umugabo w'abandi. Yewe nta gutandukana nawe nta kibazo mbifitemo, ariko reka umugabo w'abandi icara aha ngaha. Namutwara. Si wataye impeta nakwambitse. Ntufite nimero zanjye za telefone umpamagare mu kanya. Ndaguhamagarara. Okay, oh icara hano, icara hano. Icara hano. Icara hano. Ubanze ubivuge neza impamvu uba ushaka gutwara abagabo b'abandi. Wenda nemera ko ngiye nshaje. Urashaje, gabanya. Atembese iki? Icara aha ngaho ureke. Ayicara aho. Akira uvuge impamvu uvuge none ko gucitse. Ancitse sisahari. None simfite nimero ye. Ntabwo bafasha ku rutugu. Uragira ngo utware umugabo w'abandi, ijambo cyo uri umutinganyi. Uyu si umutinganyi. Ahubwo nuko Nzovu yangirisha ari ngo nuko natemberanye n'umugore we. Ngiye natemberanye n'umugabo. Ubwo ngo yisize ngibyo. Nese ko yagiye. Konsepya. Yigora. Uri gusabye umugabo wawe. Ubu nuko yabo nuko yenda. Wenda.